Hey guys, nizere ko mumeze neza aho muri hose, muri kumwe na imeza nk'ibisanzwe. Reka mfate umwanya nshimire buri muntu wese wakoze subscribe, Imana imwongere umugisha. Hanyuma ubushize nababwiye ko maze iminsi nsiga aya mavuta mu bisuko. Amavuta rero agizwe n'uruvange rw'ibintu byinshi bitandukanye, harimo almond oil, hakaza igikakarubamba, hanyuma hakabamo tangawizi, na castor oil, hakaza double oil, ndetse na organic oil, ubundi hakazamo na coconut oil. Ibi byose rero bizwiho kugira ingaruka nziza ku musatsi, arizo kuba umusatsi wakura cyane, cyangwa se umusatsi ukagira ireme, ubundi umusatsi ukabasha ukoroha ku buryo gusokoza byoroha. So igihe cyo gusukura kirageze, nizere ko rwose umusatsi wanjye wagize impinduka nziza, mbese wagize wakuze, wabaye neza, ibintu nk'ibyo. So rero munyifurize bonne chance. Okay, ubundi reka ntangirire kansukure kimwe, nsukure kimwe cyo hagati kugira ngo ntaza kwibabaza, ubundi ndabisukura nitonze. Nsukura icyo hagati, nsukura iki ngiki. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that is not reality. If you So guys, uko ndi kubibona nashinga mu musatsi ushobora kuba wabaye muremure pe. Ndabona ushobora kuba wabaye muremure, ariko nyine ubwo byose ndabihamya neza neza. Nimara gusukura umutwe wose, nkareba ukuntu ubeshya wose. So nibwo ndabihamya. So rero ndaza kukwereka video ndangije nyine gusukura umutwe wose wose wose. So guys, this is the outcome. Apparently umusatsi wanjye wabaye muremure, noneho ikirushijeho numvishe nyine wararushijeho koroha. Maze gusukura kubera ko nayinaniwe, nakarabyemo gusa nshyiramo ibituta kubera ntabwo nari guhita nkora video ako kanya. So rero ibituta nabikuyemo, nk'uko mubibona umusatsi wanjye wabaye muremure. To conclude, aya mavuta nyine ndabona yarakoze umuti. Niba nawe ushobora kwihahira rwose wakwihahira nta kibazo. Hanyuma niba mugishaka aya mavuta mushobora kumubwira nkashyira nanone detail nzi uko mushobora kuyabona muri comment section, ubundi namwe mukihahira. Hanyuma ndabakunda, nangiye gusoreza video yanjye. Niba mwayikunze mwayiha like, mukanakora subscribe, hanyuma mukanayisangiza n'inshuti zanyu kwatumutabyibagiwe nabyo. So rero Imana ikomeze ibandindire, ibampere umugisha. Ubundi naho ubutaha mu yindi video. Ciao ciao.